kubera iki umuhungu nyine umusheri wawe yo mwakundanye waramwihaye cyane kuki kubera iki akwanga akurika bose se barabareka abenshi nyine yamaze kukubona kuko bayarangije kukubona itavuga ati ah ndise ndabanyishaka iki ikajye kwishakira undi mwana utaranyiyereka ibaze ari ubwobwo b'ibiyomora ari bo bubaka ni ukuri nicyo kibazo waramuhaye wapi ahubwo ntabwo uwo muhungu nawe ntabwo aba ashobotse we ku giti cyiwe nawe aba ari igihomora akavuga ati n'ubundi nta gihomora kizashakana n'ikindi gihomora nawe yaza ngo wapi ngo nishiri tuzabana akahita ajya kuri mujama akamu uwo batazabana utarabifite no mu migambi abo bazabana bari babikoraga ati uwe ni wanabikore akamwima niyo mpamvu rero namwe mwabahungu iyo mujyamaye cyane nicyo kibazo ariko ubundi aba agomba kuyigira kandi ahubwo aribwo bagomba kubavuga ati bebi ndamuzi reka sinamuteshera agaciro simuraburize ubwo ariko uziko nawe yakoretse umutima usigara umucira urubanza n'uwo bashakana bose wose sigara avuga ati man wa mukobwa ko namuretse kandi ari we agasangana na wawo nabyo ntibyabura kuko nyine abakibona ugifite fresheri ugifite ka gasura abashaka kugutesha igihe n'ubundi abo nabatesha igihe turabazi ariko none suzi kuba mwarari musanzwe ukora ibintu n'umuntu n'imibonano umwaka umwe urashize kandi nakubwira wagize saba bakubwira ko muzabana se reka mugari n'abahungu bagowe hano hanze nyine ibaza umuntu kukubeshya gutya kandi nubwo yakugira umugore kuko abakuzi imico yawe ntabwo ari uburara ni ukwirekura nose ko ushobora kwitondera rega nanjye nabishobora kwiyobererekanya niba byita kwiyoberanya mwabwo mujye mumenya umuntu wiri kwiyoberanya mumenye n'umuntu w'umunyakuri wamujama we nimba warabujije umukobwa umwaka umwe umurongo wiwe yari kuba yarabonye undi uwa kabiri uraje uri kumubeshya uwa gatatu uwa kane akaba ari bw'umuca inyuma ugatera n'inda ubwo si ubwo kandi siko ngo muzabana ubwo si ubwo mugiriye neza kuko nyine umujama y'umuhaye cyane mutarakora igikwe kirapfa ndiye umuhungu tutakundanye ngo menye imico yiwe ntabwo twabana pe so kubeshya cyangwa ngo wamenye basi amenye mu gihe cy'imyaka ibiri cyangwa basi no ngiye kujya mbakubita umwaka umwe urebe ibyaribyo kuko sigaye mbona uko bigomeza bikura bigenda bipfa mwana biragoye ibintu by'urukundo biragoye cyane ariko nanone udafite urukundo ntabwo waba uri umuntu of course rero tujye tumenya abakobwa mu gihe nyine basi kunda umuhungu nyine banabagira inama ahantu hose ariko umuhungu banza umenye uwo muhungu wawe uwo mugabo wawe muri gukundana sibigere umenye ko ahaga vuba cyangwa adahaga vuba mbabarira ariko nyine cyakora nyine tubona wenda kwa jarajara hari umuhungu mujyana nko ahantu mwasohotse ukareba ukuntu ari kwirebesha umuntu of course uwo ngo si ubwo mwamaranye imyaka ingahe utaramumenya umwaka utaramumenya ariko noneho ahubwo umubini wawe undi ukwitsimbamo akaba atawugisha n'umukobwa n'umwe muri kumwe n'uwavugishije akamushitinga ariko ikintu cya mbere kibabaza umuhungu uguca inyuma ku mukobwa mubi urusha ubwiza yewe yaguca inyuma ku mwiza cyangwa se njyewe nibyo bibabaza cyane tubona uri cipa iya naribyo avuga ati yanciye inyuma ko nari cipa noneho uri mwiza kumurusha uvuga se ubu yakurikiye iki tuvuga uti nshobora kuba acitse amazi kurusha uriya muntu mubi